Rayon Sport isaro dinyanza ndiki bacha ndirina kwanga nokutsinga nizwa chikundiro chandavera kumupatiro wa Rwanda niwe mujango ndavacha mondofa na vanga na makuru vanga. Nyanzi mena mu Rwanda na makuri nikirezi cyakirisitu mwami ya twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Radio Yacu TV ngwino musarutsi ngagatsi nkuko bisanzwe rero kuri Radio Yacu TV tubageza amakuru abatandukanye abakomeza kugenda avugwa mu ekipe yacu ya Rayon Sport. Muri Rayon Sport hari kuvugwamo amakuru menshi, turaza kurebera hamwe ibya Samuel Ndizeye icyo yatangaje ku mvune ye yaje kugera ku mukino waje guje ekipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Musanze mu gikombe cya Made in Rwanda. Sibyo gusa ariko turakomeza kugenda turebera hamwe iby'abakinnyi batandukanye bari mu ikipe ya Rayon Sport, nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sport igenda itangaza yuko cyangwa se bikomeza kugenda bivugwa yuko yaba iri mu biganiro na barutahizamu bashya bagomba kwinjira mu ikipe ya Rayon Sport uwitwa Musa Kamara ngo hari message yaba yatanze. Sibyo gusa ariko turaza gukomeza kugenda turebera hamwe ibya Rwatubye Abdul n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye bamaze igihe batagaragara mu ikipe ya Rayon Sport. Ni ikipe ya Rayon Sport imaze rwose navuga ko iminsi ikora imyitozo, ndetse ku munsi w'ejo yakinnye umukino wa gishuti n'ikipe ya Kamonyi iza kuyitsinda. Ibyo byose turakomeza kugenda tubirebera hamwe turebera hamwe n'andi makuru akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Mbara ubururu n'umweru. Wowe icyo usabwa ni gukora subscribe hano kuri Radio Yacu TV ukareba hejuru ahantu hari akazogera ugakandaho kugira ngo uko dushyize ikiganiro ujye gikurikirana mu wa mbere. Imana niyo nkuru ibaragiri barinde. Reka tubwire wowe ushaka kuba muri groupe nziza cyane, groupe ya WhatsApp, kuko hari groupe ya Rayo twifuza. Iyi akaba ari groupe ibamo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport biyemeje gushyigikira ikipe ya Rayon Sport mu bibintu mu byiza. Aba bemeye kujya bose batanga umusanzu wabo kuko ibihumbi ijana byibuze buri kwezi babishyira mu ikipe ya Rayon Sport. Iyo ni Rayo twifuza, bafite slogan igira iti no mu mwijima tuzayibera urumuri. Ushaka kuba muri iyo groupe wanyandikira kuri 0788647691. Iyi ngiyi akaba ari groupe navuga ko rwose mu minsi mike muraza kubona kuri stade yatangiye kuba fan club ko mu kwa 12 ku itariki 11 iyi ngiyi bazayifungura ibe fan club ku mugaragaro. Byumvikane ko ku itariki 17 ubwo ekipe ya Rayon Sport izabihura n'ikipe ya APR FC mu kino wa derby, iyi fan club cyangwa se iyi groupe kuri ubu izaba ihabaye. Teka kandi tukubwire ko hari indi groupe yitwa Gikundiro Yacu. Ushaka kuba muri Gikundiro Yacu watwandikira kuri 0788647691. Aba nabo batanga umusanzu w'ibihumbi ijana bya buri kwezi mu ikipe ya Rayon Sport. Izi ni groupe ndi kubabwira ntabwo ari fan club, ariko ni groupe zifite gahunda, groupe zifite abayobozi. Guhera ku gihumbi barakwakira kuko rwose mu musanzu wawe mu gushyigikira ikipe ya Rayon Sport ntabwo bawusubiza inyuma, niyo mpamvu guhera ku gihumbi bakwakira. Aba ngaba intego yabo ngo ni ukubaka ekipe ya Rayon Sport itajegajega. N'umwera amasumbu uko ari gise dogora begamitara bayo ya muri fan club. Kandi ijwi ry'abareyo senior aba nabo ngo biteguye kwakira umukunzi ikipe ya Rayon Sport aho waba uri hose rwose, ukaba na fan club ufite ubarizwamo, ijwi ry'abareyo senior biteguye kukwakira. Iyi ni fan club iba amakunzi b'ikipe ya Rayon Sport batandukanye rwose bari mu turere dutandukanye tw'u Rwanda. Iyi nyine akaba ari fan club irimo urubyiruko rwinshi ku kigero cya 80%, akaba ari urubyiruko. Ahangaha rero byumvikane ko rwose aba kuri social media rwose aho waca hose ukandika ijwi ry'abareyo senior hawa wabona ukabandikira. Ariko kandi ushobora kutwandikira kuri 0788647691 tukagufasha kwinjira mu ijwi ry'abareyo senior fan club. Ngo bakina ubuhanga begukana ibikombe mbese
yareka dukomeza makuru yacu rero akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sport Isaro ry'Inyanza gikundiro cy'abanyarwanda reka mbanze nsuze rwose abakunzi ba Rayon Sport bari hirya no hino abari mu gihugu abari hanze yacyo bakomeza kugenda batubwira bati rwose Modric ebana kabisa tuba tugukurikiye gatanu kuri gatanu tuba turi kumwe nawe rwose ujye dutera yambo ubwo reka mbonere gusuza abari hirya no hino barimo abitwa Nzaramba aba rwose nizere ko mumeze neza aho muri hose Nzaramba Ernest umeze neza uwitwa Shalibaru umeze neza muzungu Noah ndetse na Sam Seven nizere ko mwese rwose mumeze neza ubwo ntago nakwibagirwa uwitwa Kofi uri Nairobi nabandi bagiye batandukanye bari hirya no hino bakomeza kugenda batubwira ati Modric uje udusuhuza tuba tugukurikiye gatanu kuri gatanu abari mu Burundi abari Congo abari Uganda mwese mukomeze kugenda mugubwa neza ufite reyo wese ku mutima ndababwiza ukuri ntago mwahisemo neza nabi ahubwo icyo nakwibaza umuntu wahisemo indi kipe ya Rayon Sport ebana kabisa abo mujye mubasabira kuko sinzi rwose umuntu udafana ikipe ya Rayon Sport uburyo aba yiyumva so nizere komeze neza rero aho muri hirya no hino reka mbone gusudana n'abari mu gihugu bagiye batandukanye harimo uwitwa Nibizi Isaac Irubavu Joas Ndabarinze n'abandi bagiye batandukanye rwose bakomeza kugenda batubwira ati turi kumwe abitwa ba Emerance mwese mukomeze kugenda mugubwa neza uwitwa Uwizeye Jean Bosco Bareketete nawe ukomeze kugenda ugubwa neza Cedric na Cadette Inyagatare namwe mukomeze kugenda mugubwa neza n'abandi bagiye batandukanye mukomeze kugenda mutubwira muti rwose Modric tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu umufana w'umwaka rwarutabura Ya mu ikipe ya Rayon Sport yakomeje kugenda havugwamo amakuru menshi agiye atandukanye mu ikipe ya Rayon Sport igikomeje kugenda kigarukaho cyane cyane rwose nuko ikipe ya Rayon Sport muri ibi bihe iri gushaka ba rutayizamu kubera ko ngo ba rutayizamu imaranye igihe ba rutayizamu ifite ntago ari ba rutayizamu watuma igikombe cya shampiyona ukabwiye tudore ngo ikiraho giteretse ngo bakikuzanire kuri ubu rero ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda ishakisha rutayizamu uzaza mu kwezi kwa mbere kuba yaza rwose kuba yaziba icyuho cy'aba rutayizamu mu ikipe ya Rayon Sport batari gutsinda dore ko ikipe ya Rayon Sport yaba na Musa Esenu umaze rwose igihe navuga ko akina mu ikipe ya Rayon Sport cyangwa se abanzamo kuri ubu ngubu izamu ntakiribona nka mbere nkuko yaribonaga kongeraho rero abandi bashya ikipe ya Rayon Sport yaguze barimo Musa Kamara utaragaragara mu kibuga kugeza izi saha uwitwa Traore nawe twavuga ko rwose yamaze kwereka abakunzi ikipe ya Rayon Sport ko ikipe ya Rayon Sport yamwibeshyeho n'abandi bagiye batandukanye bakomeza kugenda rwose bagaragaza ko urwego rwabo mu ikipe ya Rayon Sport ari hafi ya ntarwo ubwo si twakwibagirwa Rudasingwa Prince ni umwana w'umunyarwanda ariko nawe nyine utari ku rwego rw'ikipe ya Rayon Sport bityo rero ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu ikaba ikomeje kugenda ishaka rutayizamu uzaza kuyifasha mu kwezi kwa mbere kugira ngo irebe ko yakomeza kugenda yiruka ku gikombe cya shampiyona dore ko kuri ubu ngubu iyoboye urutonde rwa shampiyona kuko ifite amanota 12 kuri 12 ikaba ifite umukino w'ikirarane igomba gukina igahita yuzuza amanota 15 ubwo ni igihe yatsinda Espoir ku itariki 26 z'ukwezi kwa 12 igihe yatsinda Espoir l'équipe Rayon Sport yahita yuzuza amanota 15 kuri 15 l'équipe Rayon Sport rero byumvikane ko nubwo itsinda yego ifite mediane ikomeye ifite defense ikomeye ikagira n'izamu navuga ko rwose nta kibazo biteje cyane ariko kuri nimero 9 rwose akaba ari ikibazo gikomeje kugenda kigarukaho n'abakunzi benshi b'ikipe ya Rayon Sport kuri ubu rero ikipe ya Rayon Sport twakomeje kugenda tubabwira ba rutayizamu ikomeza kugenda yifuza ku munsi w'ejo ubwo ikipe ya Rayon Sport yakinaga n'ikipe ya Kamonyi umukinnyi bita Ngendahimana Eric yaje kunyeganyeza inshundura ariko na Musa Kamarangaza kwibutsa abantu ko akiri rutayizamu kandi agiye hari ngo mu mikino ibiri amaze gukina mu ikipe ya Rayon Sport mu mikino ya gishuti amaze gutsinda ibitego bibiri abenshi bati rero Musa Kamara subuse cyaba ari igihe rwose cyo kureba niba ashobora kuza mu kibuga akagira icyo afasha ikipe ya Rayon Sport niba ari umukinnyi ufite ibyangombwa niba ari umukinnyi ufite amasezerano yakagombye kuba ari mu kibuga tugakomeza kugenda tumubona gusa nyine biracyakomeza kugenda bivuga ko uyu Musa Kamara ashobora no kuba nani ibyangombwa afite byo kuba yaza akinira ekipe ya Rayon Sport muri iyi fazari ya ni byinshi cyane bikomeza kugenda bigarukwa mu ikipe ya Rayon Sport cyane cyane nyine ubwo ibyo bya barutayizamu tubaye tubivuyeho bikomeza kugenda bivugwaho byinshi mu ikipe ya Rayon Sport ikomeza kugenda ishaka urutayizamu wazaza guhoza amarira y'abakunzi ikipe ya Rayon Sport bamaranye imyaka ikabakaba muri itatu badatwara igikombe cya shampiyona kuri ubu rero nyine ikipe ya Rayon Sport n'ubuyobozi bwayo bukaba urajwe ishinga no gushaka rutayizamu ku rwego rwo hejuru Mahanga
benshi muri mwere yo niyo nchuti ya tukiri mu ikipe ya Rayon Sports kandi turakomeza kugenda turebera mwe nandi makuru akomeza kugenda avugwamo uwitwa Ndizeye Samuel cyangwa se Sam Ndizeye vice captain w'ikipe ya Rayon Sports ubwo ikipe ya Rayon Sports yari gukina n'ikipe ya Musanze mu gikombe cy'amahoro uyu nguyu rwose yaje kugira gutya aravunika mu gice cya mbere asohoka mu kibuga kubera ikibazo cyo gucomoka ukuboko yari yaje kugira uyu Sam Ndizeye rero ku Rayon Yacu TV ikaba yarakomeje kugenda imuganiriza imubaza uko yumva ameze uko yumva ahagaze niba yiteguye kuza mu kibuga vuba dore ka benshi rwose bari bakomeje kugenda batubwira bati rwose Modric uzatubarize umusore wacu niba afite gahunda yo kuba yagaruka mu kibuga vuba cyangwa se uzatubarize uzatugerereyo utubarize uko Ndizeye Samuel ameze dore ko rwose iyo tutamufite muri Real Defense haba harimo ikibazo gikomeye cyane ati kuko rwose ntago akwizera ko ngenda Imana Eric na Mitima Isaac bazagukinira ibyo wifuza cyangwa se bazadefend iminota 90 batarabonwamo igitego igihe twatwakirira n'ikipe ikomeye akaba ariyo mpamvu bari bakomeje kugenda bavuga ati rwose Modric ukomeze kugenda utubarize ibya Sam Ndizeye uko bimeze Samuel Ndizeye rero uwacomotse urutugu ugikipe ya Rayon Sports na ikipe ya Musanze uyu nguyu Rayon Yacu TV yaramuganirije ndetse atubwira ko ari kugenda amera neza rwose ko ndetse ngo wenda nyuma y'umunsi wa gatano wa shampiyona uyu mukinnyi ashobora kuzongera akagaragara mu kibuga ekipe ya Rayon Sports imwifashisha ati nkurikije uko nari meze nyi ukurya munsi nkimara kuvunika kuri ubu ngubu ndi kumva meze neza nta kibazo ati ntago ndambira neza ijana ku ijana ku buryo navuga ko maje tuza kina n'ikipe ya Espoir ngomba kuzayikina ariko ndabwira abakunzi banje n'abakunzi ikipe ya Rayon Sports muri rusange ko umukino uzakurikiraho nshobora kuzawukina kubera yuko nzaba naratangiye imyitozo ati kuri 23 imyitozo nzaba narayitangiye ariko nyine ntago nahita nkina ati kuko ndumva naragira ku rwego nahita ngaruka mu kibuga twakomeje kugenda tumubaza uko yumva imvune ye niba atari cyo gihe cyo kugira ngo ajye kuyivuza ati birashoboka ko nazajya kwivuza iyi mvune ndamutse numvishe ikomeje kugenda ikomera ati riko kuri ubu ngubu ntabwo birayafata urundi rwego cyangwa se ntabwo biragira ku rwego rwo hejuru ku buryo navuga ko najya kwivuza iyi mvune kuri kino gihe uyu mukinnyi akaba ategerejwe nyine n'abakunzi benshi ikipe ya Rayon Sports dore ko ari vice captain ikipe ya Rayon Sports kandi abenshi bakabemeza ko rwose ari umwe mu ba defenseur ikipe ya Rayon Sports ifite bakina neza bakina n'ishyaka bakinana ubushake ku rwego rwo hejuru kandi rwose akaba ari umwe mu ba defenseur bihuta cyane kuko baro yose abikoraho ari uwa mbere abenshi batire dudafite Sam Ndizeye muri defense turacyafitemo igihanga byumvikane ko Samuel Ndizeye inyuma y'amace tugomba gukina muri ekipe ya Espoir azagaruka mu kibuga ya sibyo gusa ariko rero tukomereze kuwitwa rwatubye Abdul Kimoto uyu nguyu akaba amaze iminsi rwose ari mu karuhuko mu ekipe ya Rayon Sports akaba amaze iminsi atari kwifashishwa murabizi ko kuri match ekipe ya Rayon Sports akina n'ikipe ya Marine atigeze akina uyu mukino ndetse muri Made in Rwanda imikino ibiri yose rwatubye Abdul Kimoto ntago yigeze abasha kuyikina yaje kugira ikibazo cy'imvune kuri match ekipe ya Rayon Sports yaje gutsindamo ekipe ya Rwamagana uyu nguyu rero yaje kugira gutya agira akabazo k'imvune yaje kugongana n'umwataka wa Rwamagana biza gutuma rero asohoka mu kibuga atarangije match ariko rwatubye Abdul Kimoto kuri ubu ngubu ameze neza ngo igihe umutoza yamugirira icyizere yagaruka mu kibuga kuko yumva ko ameze neza byumvikane ko rero defense ikipe ya Rayon Sports umwe yaragiye ariko babiri baragarutse nuko ngo ngende Imana Eric na rwatubye Abdul Kimoto kuri ubu ngubu nibazima bari tayari kuba bakoreshwa mu ikipe ya Rayon Sports ndetse na mugenzi wabo Mitima Isaac Nurengi kawaru suze bagore Utisina na jojori na wapolisi ya byumvikane ko rero mu ikipe ya Rayon Sports rwose navuga ko ari ibintu byiza kuba abakinnyi rwose bari kugenda bagaruka cyane cyane nyine mu gice cy'ubwugarizi kubera ko iyo uyu Ndizeye Samuel aza kugira ikibazo na rwatubye Abdul agifite ikibazo gikaze byari kuba ari ibibazo bikomeye cyane rwose ku ikipe ya Rayon Sports byumvikane ko rero umukinnyi wundi ukiri hanze ariko nawe ngo ari kugenda mera neza isaha ku isaha rwose ashobora kugaruka ku kibuga ndetse abenshi baravuga ko na match ikipe ya Rayon Sports izakinamo n'ikipe ya Espoir uwitwa Will Esombi Onana ashobora kuzayikina
bitewe n'uko rwose ngo ari kugenda yoroherwa ku buryo rwose ngo abakunzi ki Rayon Sports bamwitega ko agomba kugaruka mu kibuga vuba akaba ari umukinnyi waje gusaba imbabazi kubera amagambo aheruze guterana n'umufana uyu rero rwose uyu Wilson Onana byanze bikunze matches ziri imbere ni atakina na match Espoir ariko izindi matches yazazikina aka dushimira abantu rero mukomeza kugenda matwereka aho turi kumwe gatanu kuri gatanu iyi nero yacu TV nge ndi Modric amakuru ya Rayon Sports nakagaruka ciao ciao nombe twibire mu birere